Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero, ngiye kubagezaho amakuru akurikira, mbagezaho umusitari bita The Ben. The Ben ku itariki 6 z'ukwa 10 2024 akaba yarasohoye indirimbo bita Plenty. Plenty ni indirimbo yarebwe ku kigero kiri hejuru, ku buryo yarebwe umunsi umwe 395,000, nibyo bimaze kumureba mu munsi umwe, iruzuza M mu minsi ingahe? 3, 4, 5 gutyo iraba yujuje M. Twakomeje rero, The Ben akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube nk'uko bisanzwe, nkaba ngiye kubagezaho amateka ye ku itariki 26 z'ukwa 9 2015, akaba amaze kurebwa na miliyoni 43, nibo bantu bamaze kumureba cyangwa kureba ibihangano bye. The Ben akaba afite abasubscriber 358, abantu bamukurikirana ni 358,000 by'abasubscriber, abo nibo bantu bamukurikirana. Akaba amaze kugeza indirimbo kuri YouTube, ku rubuga nka YouTube, videwo 19 gusa, ariko urebye uburyo arebwa ari hit, ari hejuru, ari hejuru cyane. Mboneyeho kwakira abantu mwese muri kureba iyi videwo, mwafashe umwanya wo kuyireba. Okay, ntimube nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bakacyita igishwi. Rero kora subscribe, like, comment, share, ibyifuzo n'ibitekerezo byawe birakeneye kandi ntabwo wabura icyo ushoboye. Tanga, gutanga ntabwo bikenesha, ntabwo wabura na kimwe ushoboye. Jya utabara uko uba intwari. Twakomeje rero, uyu musitari nawe akaba ari guca ibintu. Tugarutse ku ndirimbo yakunzwe, indirimbo bita Forever, nayo niye mu myaka 9, mu mezi 9 ikaba imaze kurebwa na miliyoni 6. Twakomeje, nkomeje kubagezaho amakuru mabi cyane, amakuru mabi cyane y'u Burundi, Uburundi na Congo na M23. M23 ikaba igiye gufata agace ka Goma nyuma y'uko M23 yahegereye. Igisirikari cya Congo kivuze ko kigiye kwica niyibesha igakandagira mu gace ka Goma, ko Congo irahita irasa impunzi zose ziri mu nkambi, noneho iyo kudeta cyangwa se byose bakabyegeka kuri M23, bakajya kurega mu bihugu mpuzamahanga bihagarariye ibi bishinzwe intambara ko ari M23 yabikoze, yishe izo mpunzi. M23 yabarembeje, ibaze ko yakubise FDLR, ikubita FARDC na SADC, ni igisirikare cy'u Burundi cya FRN na FRN, abo bose biteranyije, ariko M23 yabakubise irabemeza. Dukomeje ku gitero cyitwa.